aza aratubwira ati runaka na runaka muraririmbana nti turaririmbana barambwira ati dore presidente ngo uragenda umubaza akajya mbaza ati runaka na runaka muraririmbana nti atego kati ntacyo mufite ntacyo mufite aturiya niwe pasiteri wanyu nti aragenda amujya inyuma ariko akajya avuga atumva ati ntacyo ufite none mbabaza abo twigana mu ishuri abo dusangira pizza abo tugurana ibiraha ku muhanda dutashye barabizi ko iyo tubivuze aribyo tuba tuvuze ufite wabishobora kwiyambura umwenda ukunda ukawuha umukene naho utabasha kubivuga mu magambo ariko amubwira umwami Yesu aragukunda bagira amahoro wabishobora kumutumira mugasangira ntuvuga uti nimwinjiza mu gipangu azagaruka twibe wabishobora nigize gutumira umuntu ubutaharagaruka yiba telefone y'umukobwa wanjye n'ubu turacyari inshuti ubu yarambuze mu mujyi aho nabaga ariko yafunzwe arafungurwa akaza kunshaka ubwo turacyari inshuti kuva ndi umukobwa ubwo munsi yiba telefone nari maze igihe gito nshatse narabyaye ngaruka gutura hafi yaho nabaga mbere y'uko nshaka aravuga ati ndakubonye maze nsanga baramufunguye bamufunguye ahita anywa inzoga hangova yamwishe yarabyimbye imvura iramunyagirira hanze ntege kuko iwanjye bazajya bamugaburira ariko ndamwinginga ntujye uza mpari kuko abana bamutinyaga rimwe rero aza ntahari ashotorana n'umukozi atwara telefone ye turaguma tuba inshuti yajyaga aza naho nkora akabwira abasekirite ati nitwa Betty Gatete ndi mama wa Yasipi turasangira amagambo ari muri Matayo igice cya 28 kuzuka kwa Yesu nuko umunsi w'isabato ushize ni Matayo igice cya 28 kugira ngo ducungure igihe niba utarahagishwa kuzakuhasoma ugeze mu rugo kuzuka kwa Yesu nuko umunsi w'isabato ushize kuwa mbere w'iminsi irindwi umuseke wenda gutambika Maria Magdalena na Maria wundi bajya kureba cya gituro habaho igishyitsi cyinshi kuko marayika w'umwami Imana yari amanutse avuye mu ijuru abirindura igitare akicaraho ishusho ye yasaga n'umurabyo w'imyenda n'imyenda ye yeraga nk'urubura babarinzi bamubonye bagira ubwoba bahinda imishyitsi basa n'abapfuye ariko marayika abwira abagore ati mwebweho mwitinya kuko nzi yuko mushaka Yesu wabambwe ntari hano kuko yazutse nkuko yavuze nimuze murebe aho umwami yararyamye nimugende vuba mubwire abigishwa be yuko yazutse kandi azababanziriza kujya i Galilaya iyo niho muzamubonera dore ndabibabwiye bava mu gituro vuba bafite ubwoba n'ibineza neza byinshi birukanka bajya kubibwira abigishwa be maze Yesu ahura nabo arababwira ati ni amahoro baramwegera bamufata ku birenge baramupfukamira maze Yesu arababwira ati mwitinya nimugende mubwire bene data bajya i Galilaya niho bazambonera bakigenda bamwe muri babarinzi bajya mu murwa babwira abatambyi bakuru ibyabaye byose bateranira hamwe n'abakuru bajya inama bagurira abasirikari feza nyinshi bati mujye muvuga muti abigishwa be baje nijoro dusinziriye baramwiba umutegeka naramuka abyumvise tuzamwemeza namwe tuzabakiza amakuba nuko bahera ko bijyanira ifeza babigenza uko bohejwe iryo jambo rya mamara mu Bayuda na bugingo n'ubu imirongo ikomeye rero nashingiyeho ntegura niyi tugiye kuvuga 16 nuko abigishwa 11 bajya i Galilaya ku musozi Yesu yabategetse bamubonye baramupfukamira ariko bamwe barashidikanya nuko Yesu arabegera avugana nabati nahawe ubutware rwose mu ijuru no mu isi nuko mugende muhindure abantu bo mu mahanga yose abigishwa mubabatiza mu izina rya data wa twese n'umwana n'umwuka wera
mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose, kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Mwami Yesu, ijambo ryawe ririhagije, si ryo dusengeye. Dusengeye amatwi yacu ngo abanguke yumve, dusengeye imitima yacu ngo isesengure kandi bike ibizadukiza mu izina rya Yesu. Amen. Iki gice nashatse kugisoma cyose kuko ni na kigufi, ariko biragoye ngo utangirire inkuru hagati abantu baze kubifatira. Oh. Ariko ikintu ushaka kubabwira uyu munsi gishingire ku iyi nkuru ngiye kubabwira. Hari igihugu kinini cyari kibayeho kiyobowe n'ingoma ya cyami, kiza kugira ibyago, kigira intambara ikomeye. Kigize intambara, umwe mu bana b'umwami aratorongera, ntiyatwaweho uburetwa, oya, ntiyafashwe nk'imfungwa y'intambara, yaratorongeye, yatandukanye n'umuryango we, yarazimiye, ava iwabo ajya ahandi kure y'iwabo, abaye igihe kinini, anashakira yanabyarirayo, arororoka, ariko iwabo baramubuze. Igihe kigeze, ise abwirwa nk'uko umuntu wo mu Rwanda yabwirwa bati umwana wawe aba wenda mu Bwongereza, hari umuntu wamubonye. Koko ise akabariza amakuru agasanga uwo mwana niho aba. Haleluya. Ise ngo aravuga atoranya itsinda, arababwira ati mujye kunzanira umwana. Baragenda ngo bagezeyo umwana arabareba, areba uko bavuga, areba uko bambaye, aravuga ati namwe muri abagaragu ba data? Bati yego. Ati murambeshya, data ndamuzi, umuco we ndamuzi, ibyo akunda n'ibyo yanga ndabizi, imikorere y'abagaragu be ndayizi, ntimuribo mutazanjyana hatariho. Nanjye nkumbuye data, ariko simwe nahitamo ko munyobora kwa data. Umugabo urumva ni umwami ngo yohereza abandi, bagezeyo ngo baramubwira bati biracitse, so yararakaye, aho uzamugera hazakwica. Ati mbaba za data ndazizi, data ndamuzi, ariko abasaba abagaragu n'abajabe, kuko muramubeshyeye n'umunyambabazi, ubwo si we wabatumye, murenda kunyobya mukanjyana ahandi. Ngo yohereza abandi, bagezeyo bati ko wabonye igihugu cyiza, ko hororerwa, uwakaba aguza umwanya atangiye korora, ko hera uwakaba aguza ahahingwa agatangira guhinga, ko mufite abakobwa beza, uwakaba ararambagije arasabye arakoye. Ati data yarabatumye ngo muntware, none kandi muje kubana nanjye, ntimureba ko namwe mutarabaja n'abagaragu ba data? Umwami aratuma kugeza uyu munsi umwana w'umwami ntaratahuka. Turi ababyeyi hafi ya twese, abenshi turi ababyeyi, n'utari umubyeyi aza abana. Hakandi muri kino kinyejana hafi ya twese twigize kubaho twabuze umwana. Abantu baheruka impinja bamfasha bakazamura ibiganza, ukajya konsa umwana w'amezi nk'abiri, kagize ibitotsi byinshi, kari birindura kava ku buriri kagwa hasi, ariko kamanukana n'imyenda ntikababara, kakaguma gasinziriye, wakabakaba ku buriri ukamubura. Ye baba we, ibyo bihe biragatsindwa. Ni isegonda, ariko umugore ashobora gusohoka akurira igipanga akagwa hanze akiruka akaba ari ubura kubera umutima uhagaze. Ukaba wagiye kukazukorera mu mugi, nkorera mu mugi kandi umwana wanjye akiga Kanombe. Noneho saa kumi n'imwe abakobwa bo mu rugo bakaguhamagara kubwa bati ariko umwana ntaraza. Wahamagara nimero ujya mucyura ikavuga ngo kompoze. Kwiki? Ukaba uri mushya nkanjye Kigali uhamaze ukwezi kumwe cyangwa abiri. Ubwo byababaye, ntihabuze uwo byabayeho. Yewe, hari umuntu aherutse kuduha ubuhamya mu itorero shingiro. Umwana w'imyaka itatu, abandi barakinguye barasohoka, nawe abasohoka inyuma ntibabimenye. Aragenda ngo ajye ahantu we na papa we bajya batemberera, hari amafamu. Ba bandi baragaruka, bageze mu rugo bati umwana arihe, bati ntawe. Umugabo amuhamagara ari ku kazi, ati numvaga imodoka nayigira indenge ngo inyure hejuru y'izindi zose. Nahatari jyamu nabonaga hari umuntu wese wigize kugira umunota yayobewaho umwana wari azi uwo mubabaro.
uziko duhatswe n'umwami wabuze umwana. Duhatswe n'umwami wabuze umwana. Kandi aho ararahaze yaratumye ngo abantu bamushake bamuzane abasha n'abagaragubi nibo bananisha umwami kubona umwana we. Nuko abigishwa 11 bagigariraya ku musozi Yesu yabategetse bamubonye baramupfukamira, ariko bamwe barashidikanya. Nuko Yesu arabegera avugana nabati, nahawe ubutware bwose mu ijuru, ubutware bwose mu ijuru kumusaraba, kumusaraba imbere y'umusaraba mu Kristo ahageze. Icya mbere ngo umutwaro w'ibya wamuvuye ku bitugu urabirinda, kuragenda ugwa mu mva irangaye, ntiyongera kubona ukundi, araruhuka arema, ahabwa igitabo, ahabwa ijambo, ahabwa umuzingo w'igitabo, ahabwa ijambo, ahabwa imbaraga, ahabwa urufunguzo kumusaraba. Kumusaraba haturuka iriba rimari inyota, ahanywereye amazi meza, amazi y'ubugingo. Nagihereye hagati, ariko kiravuga ngo dufite ubutware tukagira n'ubushobozi. Umva rero mbabwire, Satani yaratumenye. Ubu nari nsiko ngiye kubigira bigufi. Satani yaratumenye. Ni ukuvuga nta muntu, nta kiremwa kibaho cyarusha umuntu imbaraga. Umuntu ushoboye umuntu n'abantu babiri, ni Imana n'umuntu mugenzi we. Ibyo bintu murabizi. Nkunda gukurikira Apotre Sostene. Ni mukurikira inyigisho ze, muzumva uko ranking ibiremwa, musange abadayimoni n'udushitani n'utundi tuntu tubirusha amaboko kubera izi mbaraga twakuye ku musaraba. Satani rero arabizi kuturusha amaboko, ari umuremyi w'ijuru n'isi. Niyo mpamvu Balamu na Balaki bavumye Abisiraheli ntibifate, ariko bakavuga bati nitubateza gusinda, gusambana, kurya intonorano, umushinya w'Imana urabahagurukira niyibashoboye. Ibyo bibaye abantu 2024 barapfa, kuko Imana niyo ishoboye umuntu wayo, niyo ifite, haleluya, niyo ifite ubutware. Ikindi cya kabiri, umuntu ni ushoboye undi. Umuntu ingero ziratinza, ariko nigize kumva ubuhamya kuri YouTube bw'umugabo w'i Bugande w'umupastori ngo wahoze ari umusatanisti. Uwo mugabo aza kujya mu nama y'abapagani bose babarozi n'abapfumu, ngo baramubwira ngo tuzanywe n'uko igice kimwe muri mu bya Uganda wakontrola gutakigikontrola, hari uwakigutwaye. Ati barababeshye abapastori bose bo muri icyo gice ndabazi, kandi nta wundusha amaboko ngo arabavuga. Ariko ngo agezaho out of conscious asa n'utabigendereye avuga izina nawe atagendereye, ngo aribuze network ivaho, umuriro urabura muri hoteli barimo, ngo baramubwira bati hagarikiraho, uwo niwe watuzanye muri iyi nama. Ni umugabo w'umupasiteri uba ahantu mu cyaro, uyoboye abagore 20 bafite amasengesho y'iminsi 90, ntibica isaha, basenga amasaha 6 buri munsi, bahura 3 bagatandukana 9. Baravuze ngo nihagira uwica isaha akaza akererewe cyangwa agasiba, niyo twaba tugeze ku munsi wa 89 amasengesho tuzayareka twongere dutangire. None izo mbaraga, ayo masengesho azabyara imbaraga zizamara imyaka 77 muri iki gihugu cy'i Bugande. Ayo masengesho ahageze ubu ngo ahagurukije, ngo bamubwira baguye bahagurutse ibintu byinshi sindi bubigemo, bati rero uwo niwe utuzanya, genda mubashukashuke mubateranye, niwongere kubavuga izina urapfa, ntubahagurukire fizikare ngo ushake kujya kurwana nabo urapfa, genda mubashukashuke mubateranye bo bisubiranemo. Ngo aragenda ajya ahantu mu ishyamba aricara abavugaho imivumo, atariko nange nari mbizi, kandi na Bibiliya irabivuga ngo umuvumo uriho ubusa ni nk'igishwi kijarajara ntacyo ufata. Nari mbizi ko iyi mivugo mvuga itari bubafate,
atari kunohereza abakobwa dufatanye umurimo ngo bajye kwifatanya nabo mu materaniro. Kandi umwe mu mihigo bari barahize nuko nta wundi muntu uzabaza utaratangiranye nabo ku munsi wa mbere. Kandi barabura iminsi 22. Mu magambo make, ba bakobwa baraje bavaho bagera bane mu materaniro yabo. Umwe mu bagore ngo werekwaga ararakara arabwira pastor ati maze igihe nkubwira ibi bintu warananiye pastor ngo yarababonaga akabakira ati turimo gusengera abakizwa none baje. Hanyuma bamaze kuba abana umugore ngo aravuga ati ndarushye wa mugabo we narakwiye ngo abantu barimo imyuka mibi wazanya. Pastori baba bamaze kumwubakira inzu baba basigaye batura menshi baramwimuye mu cyara ari mu mujyi baramutwara modoka yabo. Ariko ibyo byose ntibirica ntibirabasibya ntibiragira uwo bikereza ya gahunda irakomeje. Umugore ngo avuza atyo pastor ararakara atangira kumuvuma ati urampagurukira ati mu izina rya Yesu Imana kugire nabi ya mivumo wa mugabo avuga iri kure ihita ibazaho noneho igira imbaraga umujinya waje kwishyira hejuru bararwana ngo haburaga umunsi umwe ayo masengesho arahagarara. Nari nkivuga ngo nahawe ubutware kandi hehe no mwisi. Ubu butware rero natwe tugize dute kubw'imbaraga ze natwe turabufite. Nicyo nababwiraga ubwo icyo ndakirangije nuko mugende muhindura abantu bo mu mahanga yose abigishwa. Avuza abanyeshuri abigishwa disciples ngo n'umuntu wiga akigira kuri mugenzi we ariko agamije guhindura ingeso ze nk'iz'uyu muntu kandi azamufasha gukwirakwiza iyi migirire ye. Nta wundi ugira disciples mu bantu ni Yesu wenyine. Ntabwo ari umunyeshuri. Ni ukuvuga ushobora kwigisha umuntu akaba muganga ariko ntanywa itabi nk'uko warinywaga, sibyo? Uwo ni umunyeshuri ne student. Ariko a disciple azaba muganga anywe n'itabi akunde no gutebeza nk'ukunda gutebeza agende yitonze ahora n'ikaramu ku mufuka nk'uko uyihorana uwone disciple. Aba rero nibo Yesu yadutumye ngo duhindure abantu bameruko. Haleluya. Ngo duhindure abantu. Ubwo wahindura umuntu utari we sukuntu biruhije. Nuko ngo ngiye nubwo bino biryo ntabikunda ariko ujye ubyirira da nta kibazo ntibishoboka anabiriye yabiryaho gake kandi intungamubiri zose yazikuramo. Bivuga ngo biradusaba ngo twebwe tubanze duse na Yesu. Iyo twashushe na Yesu ntituba tugihindura abantu gusa na Yesu, tuba duhindura abantu gusa natwe. Ubwo gusa natwe biba bihuye no gusa na Yesu. Ni ukuvuga iyo ndi muri korali iririmbira muri uru rusengero automatically mba nabaye umukristo w'uru rusengero. So ushoboye kumpindura umuririmbyi w'iyo korali ibyo kungira umukristo biba byarangiye. Nimpindura ingeso zanjye nkasa n'uwo mwami nkagira imbabazi nk'izi nkakunda abantu nkawe kureherezaho abandi kuri uwo mwami biroroshye. Ngo nuko mugende muhindura abantu bo mu mahanga yose abigishwa. Mu mahanga yose rero niho twaziyemo. Uyu mwami n'umunyembabazi niho umunyamahanga yaziyemo ubundi byari by'Abisiraheli. Ariko ngo mugende muhindura abantu bahe bo mu mahanga yose babe abigishwa banjye mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'umwana n'umwuka wera. Rero ikibazo dufite twebwe tubanza kubatiza kugira ngo twibonere amaturo. Abantu twababatiza twabicaza ku ntebe z'imbere bikaruhanya kubahindura abigishwa. Noneho bakatwitegereza neza bakabona ukuntu tudasa nabyo bakayoberwa. None ku mwami yarobye ifi akanayitara akanagabura k'umunyarwanda yavuze ngo umwana arindwa inzara ntarindwa imirimo ko Data yatugaburiye akaba dutumye se. Kandi umwami uduhatse yabuze umwana mutima urahagaze. Umwami utwambika afite abana hanze bambaye ubusa
sinababwiye ko uwo muntu yagiye ariko akabyara kororoka afite abana hanze bambaye ubusa umwami utugaburira afite abana hanze baburara bakabwirirwa uwo mwami arashavuye umwami uduha amahoro afite abana hanze mu mahanga bitwa abanyamahanga bameze nk'impunzi batari impunzi bashobora kuba banakora uburetwa kandi umwami ntiyanze umwana we ariko abaja n'abagaragu niba babaye ikibazo namwe murabizi ko hari umunsi kiremwa muntu cyagiye hanze y'ingobyi hanze y'ingobyi Adamu na Eva ntimunsi ko babyaye Kayini na Beli Kayini akica Beli Kayini akavumwa akabigica muke n'inzererezi uwo mwanya umuntu akabinshike akabura watuma amazi ntimubyibuka mu gitabo cy'itangiriro mwe ntimubizi uwo mwanya hari umusaza twasenganaga Nyagatare akajya avuga ati ariko ndimo kureba umunsi wa mbere abantu bapfushije ese Eva yaragiye ashyira mu gihuru yaricaye muryamisha ku bibero bye arabora aranuka aruma birarangira abona guhaguruka bamushyize ahantu ni mushushanyo uyu mubabaro kandi hari abakerubi bafashe inkota zityaya mu giyombi bakikije ingobyi ngo hatagira ugaruka umwami uduhatse yabuze umwami twebwe rero hari itsinda ntababwiye umwami yatumye ngo riravuga riti mwana kugenda amajoro kujya mu mbeho kujya mu gihugu tutazi kuba dushobora kubwirirwa cyangwa kubu ntitwabibasha tubaba nge singenda nge oya ntago mpamenyereye murabizi namwe bajya bagenda amahanga kugerayo bateka ntubikundi bikakunanira hakavugwa niba uzamara y'iminsi iminsi uva utari hakaba bitwaza ibyo mu gihugu cyabo murabizi kuko tunyuranyije imico tunyuranyije n'ibiryo n'imyambarire n'ibindi rero ngo hari itsinda ryamubwira riti mwami tubabarire iyo nzara urwo rugendo uwo muhanga ngo nge sinabibasha bigumira muri comfort zone baguma mu munezero kandi ubanezeza ashavuye kuko yabuze umwana dufite rero umurimo ukomeye kandi ubwo mwumva ejo arya nejo ku cyumweru dutangira icyunamo twaje gusenga nimugoroba nzana n'umwana wanjye umukobwa wanjye mukuru afite imyaka 6 ntago nzi ukuntu yari yumvise ibintu byinshi muri we bimera nk'ibimwivangiyemo tutaha n'amaguru akagenda kiruka akansiga ariko agendera ku muhanda w'abanyamaguru mucunga akongera agahagara akambaza but mami what's across si mwana aravuga umusaraba cyangwa nanjye nakwibuka ko ku kigero cye ntari bubashe kumusobanura inkuru z'umusaraba nkaceceka tukongera tukagenda kiruka yagera imbere agahagaraga ariko atari ku mami what's across tuvuga ko soye mwana ndamwigisha nte cross koko kwababyeyi duhurika ntashye tugeze mu rugo ndamuhaza ariko ya CP ko wakomeje umbaza what's across cross uvuga niki mami w'umusaraba nise yasi wowe umusaraba urawuzi ati ntinuwuhese ati ndamubwira ngo nuwo Yesu yapfiriyeho gutyo nise ubundi wowe usanzwe uwuzi ati Imana yarapfuye byagenze bitese ati nyine abantu bendaga gupfata Imana iraza irababwira ngo ntimupfe ati irapfa ndambwa ntariko ni Imana Yesu umuntu yari gupfa azize ibyaha nti hanyuma Yesu araza baramubamba ati abayuda baramubambye nti bihoreze ntago nzaho yakuye abayuda ariko tumaze iminsi mu gisibo ubwo yarabyumvise abayuda mwumva abafilipi igice cya kabiri ariko ntimugiye kujya ngo ducungure igihe umurongo wa 6
uwo nubwo yabanje kugira kamero k'Imana ntiyatekereje yuko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugundira. Abayuda bibwiye bakabamba Imana. Imana yimutse mu bumana iraza yiyambura ubumana ibumuntu kugira ngo ituraruze. Ituraruje iyo yiyambuye kamero k'Imana, ariko twe no kwiyambura kamero k'ubumuntu byaratu n'ubumuntu bupfa turabugundira. Ahubwo yisiga ubusa ajyana akamero k'umugaragu w'imbata, agira ishusho y'umuntu, kandi amaze kuboneka afite ishusho y'umuntu yicisha bugufi araganduka, ntiyanga no gupfa ndetse urupfu rwo kumusaraba. Umwami uduhatse, Data wa twese. Iyo Data wa twese yabuze umwana, ubwo sinabuze musaza wanjye cyangwa murumuna wanjye cyangwa mukuru wanjye. Ubwo Data wa twese yabuze umwana, ubwo ntiwabuze umuvandimwe? Bakundwa, ubu turi abana b'Imana, ariko uko tuzasa ntikurerekana. Icyo tuzi, amakuru dufite, nuko niyerekana. Impamvu tuzasa nawe nuko tuzaba tutakira abapagasi, tutakira abanyenzara, tutakira abanyarwanda, tutakira abanyafurika, tutakira abanyeshuri, tutakiri muri ibyo bintu byose. Tuzaba twambuwe umubiri, urupfu rwavuyeho, duhite dusa nawe. Ariko tutarasa nawe, bakundwa, turi abana b'Imana. Ngo kandi ufite ibyo byiringiro yiboneze nk'uko wagize ate. Ntimubyumva ko nidusa nawe aribwo biri butworoheze kuyobora abantu inzira twanyuzemo. Ufite ibyo byiringiro yiboneze nk'uko wagize ate aboneye. Kandi udakunda mwene se ubwo avuye muri bene Data, ntakiri umwana w'Imana. Icyakugiraga umwana w'Imana urakimaze, kuko ikimenyetso cyayo ni urukundo. Rero dufite umurimo ukomeye, reka ngere ku mwanzuro. Twaratumwe, twanga gutumika nkana. Buriya abantu bose ubona, umumotari ugutwaye utashye ashobora kuba ari umwana w'Imana wazimiye. Ibyo bintu urabizi. Umuntu ugutekera ibiryo mu rugo akagukarabiriza abana akabambika ashobora kuba ari umwana w'Imana wazimiye. Ibyo bintu ujye ubitekereza. Umuturanyi wawe, wa wundi ukunda kunyuraho mu rukerera yasinze ukabinyega bugacyo ubibaramo inkuru, ni mukuru wawe, ni murumuna wawe wazimiye. None nkubaze, iyo ubivuze barabyumva? Ngira ngo ni mu gice cya 19 mu gitabo cy'Itangiriro, inkuru ya Loti. Imana ivugana na Aburahamu, Aburahamu ati noneho twabona abakiranutsi 10 warimbura n'abakiranutsi n'abanyabyaha, Imana iti oya. Mu gihugu kirimo Loti n'umugore we n'abana n'abakwe n'abakazana haburamo abakiranutsi 10, haburamo umuryango wa Loti n'inshuti zabo biyegereje, babaniye, bahinduye. 10 banga kugera. Uzi ikintu cyansekeje? Ngo Loti abibwiye abakwe be bendaga kuzarongora abakobwa ngo babigira nk'ibikino. Twese hafi ya twese turi Abanyarwanda, reka mvuge nti kuko simbazi mwese, ariko ni utari umunyarwanda, umuco nyafurika wose, umukwe, umukazana n'abantu baciye bugufi imbere ya nyirabukwe cyangwa sebukwe. Yagukundisha ibintu wanga, yagutegeka kwambara umwenda udashaka, yagutegeka kujya mu birori, ariko tekereza sobukwe kukubwira ngo hunga udapfa, ukabigira nk'ibikino. Icya mbere, Loti ashobora kuba atarajyaga abivuga, yarabivuga uyu munsi bati umusaza ibyo yadukanye ntitubizi. Icya kabiri, ashobora kuba imyitwarire ye yari yaragize hagati muri bo baravuga ati umusaza arabeshya, iki gihugu nawe aragikunda ntazakivamo, ashaka ngo tuhava asigare wenyine. Uko tuza kandi namwe murabyibuka ko bakigenda umugore yahindukiye. Iyo ubivuze abantu babona ukwiye kubivuga, inshuti zawe zirabyumva, ab'ikigero cyawe ubona babyumva.
kugutumira hano kuri altari ibi ngibi rega ubwo ubi ngibi ntabwo ni byiza ariko ntibyanyemeza ko byumviswe kereka kubivugana n'abo dukorana twiriranwa kuva mu gitondo kugera saa 12 nkabona barabyumvise banzi nshonje banzi impaze banzi ndakaye ndexpose ku mujinya banzi nabwiwe nabi banzi nkenye kubivugana n'umukobwa udutekera unzi yashiririje unza abana baryamye badakarabye ubwo abyumva niyo hano ntahaza kubivugana n'abasore twakundanyeho mbere yuko nshyingirwa kubivugana n'umugabo wanjye fiance wawe bimubwiye ubona yabyumva cyangwa yabigira nk'ibikino kandi abenshi turi urubyiruko twigize kujya ahantu abo baje gusura Nyagatare Nikorali inshuti za Yesu kandi nahoze ndi umuyobozi wayo umuntu araza aratubwira ati runaka na runaka muraririmbana ntituraririmbana barambwira ati dore perezidante ngo uriya genda umubaze akajya mbaza ati runaka na runaka muraririmbana nti atego kati ntacyo mufite aturiya niwe pasiteri wanyu nti aragenda amujya inyuma ariko akajya avuga atumva ati ntacyo ufite none mbabaze abo twigana mu ishuri abo dusangira pizza abo tugurana ibiraha ku muhanda dutashye barabizi ko iyo tubivuze aribyo tuba tuvuze ufite wabishobora kwiyambura umwenda ukunda ukawuha umukene naho utabasha kubivuga mu magambo ariko amubwira umwami Yesu aragukunda bagira amahoro wabishobora kumutumira mugasangira ntuvuga uti ni mwinjiza mu gipangu azagaruka twibe wabishobora nigize gutumira umuntu abutaharagaruka yiba telefone y'umukobwa wanjye n'ubu turacyari inshuti ubu yarambuze mu mujyaho nabaga ariko yafunzwe arafungurwa kaza kunshaka ubwo turacyari inshuti kuva ndi umukobwa ubwo munsi yiba telefone nari maze igihe gito nshatse narabyaye ngaruka gutura hafi yaho nabaga mbere y'uko nshaka aravuga ati ndakubonye maze nsanga bamufunguye ahita anywa inzoga hangova yamwishe yarabyimbye imvura iramunyagirira hanze ntege kuko iwanjye bazajya bamugaburira ariko ndamwinginga ntujye uza mpari kuko abana bamutinyaga rimwe rero aza ntahari ashotorana n'umukozi atwara telefone ye turaguma tuba inshuti yajyagaza naho nkora akabwira abasekirite ati we wambuza kugera kuri Beti akambwira ati nubwo nananiwe gukizwa ariko nzabishobora ndabizi ariko uri mama haleluya duhatswe n'umwami wabuze umwana kandi nitwe twatumwe gushaka uwo mwana hari icyo turimo kubikoraho cyangwa twagundiriye ubwiza na komforo yo mu rusengero ngwino dusengere pastor cyangwa turabivuga bareba uko dusa bakabona ntidusa nabyo cyangwa tubivugana igikabwe abantu bakumva turamukabirije siwe wadutumye iyo mubona nubwo meze nk'useka ariko sinseka maranye iminsi uyu mubabaro maze iminsi mvuga ngo icyama ku maso yanjye hakaba isoko y'amarira nkaririra umurimo w'imana nkaririra barimbuka ndabona umuntu nkavuga ngo mana muhandi mahirwe ntapfe nubwo arwaye ntapfe mbabarira ntapfe ariko nkavuga nti mara ubwoba rero mara ubwoba njye kumubwira Yesu dushira ubwoba ni muhumure dufite ubutware bwacu ntitubukoreshe nabi ntitubukoreshe mu kwangana no guhangana ubutware bwo kumusaraba nibwo bwahaye imbaraga rya jambo uramuvuma bigafata umwaturaho ibyiza bigafata ari umugore twahoze dukorana ubu ikintu cyose arongera akamamagara ati ngaho bivugeho nigize gukora mu kiganza cye ni mu izina rya Yesu natura amagambo aragenda ibyo natuye atusiko ntomboye rimwe shati n'ubwa mbere kuko yari yambwiye ati njye sinatombora rimwe cyangwa kabiri
ntiwatuye nabi nti mu izina rya Yesu uhereye none ni rimwe na kabiri atuziko rimwe na kabiri zabaye izanjye kuva ubwo arampamagara ati mbabarira ubivuge yagiye gukorera permis ntakoze mu biganza bya ati wampemukiye yubikoramo ubwo butware bwavuye ku musaraba ariko satana azubwenge kugira ngo tumufashe dukuvuga ngo dufite nk'abantu bafite imbundi ifite magazine yuzuye amasasu ariko umwanzi aradushwaka tugati pastor arakwangeje azakwica ukamutanga ubwo wamutanze ariko satani yananiwe pastor uziko umuntu avuga undi akamwimura mu gace atuye mu nzu yadakodesheje uziko umuntu avuga undi akamutesha urugo ntacyo apfa n'umugabo we uziko umuntu avuga undi akegura ku mirimo ye kandi yamuhembaga yaratunze urugo kuko dufite ubutware hindura icyerekezo ubwo butware ubukoresha uburyo buza n'umwana w'umwami kuko umwami arashaka eka dukomere imana amasimisi haleluya eka mbasabe muhaguruke tusenge dufite umukoro cyane tugomba gukora uyu mwana w'umwami ashaka yabuze tuzamugaruza urukundo amen haleluya tuzamugaruza iki urukundo uko natwe turi umusaruro w'urukundo tugiye gusenga kugira ngo dusabe Imana iduhe imbaraga zo gukora aka kazi ari abantu twabanye ku manywa mbasangiza inkuru ntoya yabaye muri iki gitondo hano murabona hano turi ku muhanda ari dufite ubwiherero hariya munsi nendeyo nagiyeyo kare sanga ahantu harimo akadushe hikingiraniyemo abasore babiri bari kunywa urumoki ku rusengero ariko kandi bameze kimwe natwe twese muhanda abasore bari muri ubwo bubata nayo ndareba ndavuga ni let me not be offensive gerageze mbavugishe neza twumve icyo umuntu ashobora kubafasha ndababaza guys murimo murakora iki hano bo babona nyine attitude nzanye ntagiri offensive cyane barambwira ati ngurumva muzehe nawe ngubu nyine ngo twibese nk'abasore okay mwibese nk'abasore very good komeza uhagarare mushiki wanjye ihangane yo gatoya ubu wari ikirori cyane anniversaire tugiyemo wahagarara ukaririmba happy birthday nyinshi cyane sibyo mwihangane ho gatoya duhagarare kuko tugiye gusengera umukoro dufite haleluya amen neho turaganira ndababwira sasa ahantu muri nibyo mwibese ariko mwibese ahantu abandi bantu bari gukirira nubwo mubona ari mu bwiherero ariko ni ubwiherero bwo ku rusengero abantu baza hano ubundi baza baje kuwashakira ubuzima ntabwo ari ahantu ho kwibeta ngo abantu baze kuwanywera itabi ariko unfortunately ni uko hari n'abibeta batarimo kunywa itabi barimo gusomana hano kandi baba baje no mu materaniro harya bibaho simbizi ariko bibamo mu rubyiruko tugenda tubibona mu buryo bumwe cyangwa ubundi noneho turaganira umwe muri bo umwe we yari tafu cyane ku rwego rukomeye wundi ahita ameneka ngo kandi nanjye nari umwana wo mu rusengero ngo namaze imyaka itatu nsaba Imana ngo izi ngo izikike ngo ndagenda mara imyaka itatu numva narabohotse ngo ariko noneho ikintu gitangaje ngo aho bigarukiye ngo nabaye mubi kurenza uko nari imeze bo hagati ubwo message zirimo yenda nuko umuntu yamwegera tukumva byatewe n'iki gupfa gutyo kuri urwo rwego biterwa n'iki ngo arangize yarafite n'ibyanditswe byinshi mu mutwe pe byinshi rwose araba ngo kandi urabizi ngo ijambo ry'Imana riravuga ngo icyanduza umuntu ngo si ikiva hanze ngo ahubwo ngo nk'ikimurimo ashaka kuvuga ko afite imbaraga muri we zimusunikira kurushaho kuba wa muntu uhabanye cyane nuko yagombye kuba ameze izo nizakirana nazo nizo agundagurana nazo neneho ubwo itabi ryabo bari bakongeje ryarimo ripfubusa nabwo yase nimaze munywa ako kantu kanyu karangire maze mukamwe karangire nawe niturangiza tubone kuvugana ibindi ndagenda mpagarara ku ruhande hariya banywa rya tabi ryabo ngo rirangize mwarangije
aturaragizwaga agenda ahera ahantu hari yagenda ngo ntago uzava mu mutima wanjye sibyo ntago nzagira gute ntago nzava mu mutima uko simwofenize simuciriye urubanza kuko nange si uyu munsi sinywa itabi ariko wenda nange nigeze gukora ubundi bubi tureke cyane kuba abantu bari spiritual cyane haleluya Yesu ashimwe cyane amen muri kunyumva neza cyane tureke kwigira abatagatifu cyane kugira ngo twambare wa mwambaro natwe umwami yadusanzemo dupfuye kugira ngo tubashe kugera kuri babandi bagize gute babandi bari muri bwa bubatwa kuko deje iyo twambaye ubutagatifu haleluya gusoza wa murimo biratugora cyane kandi bari abantu bakeneye urukundo aba bahungu bagenzi banyu bakeneye urukundo abagabo bagenzi bacu bakeneye urukundo abakobwa bagenzi bacu banyu bakeneye urukundo and so on buri muntu wese afite crisis y'urukundo ari narwo rutuma benshi bahindutse abo bari bo kuri uyu munsi ku buryo badashobora no kwigobotoriza ngoyi uwo niyo mukuru ngira ngo dufite tugabanye indirimbo cyane tuzajya tuziririmba kugira ngo dutyazanye ariko cyane umurimo wacu nturi hano kugatuti haleluya president umurimo wacu nturi hehe ntabwo uri hano oya mutubiri twose twa utubiri tune cyangwa dutanu bitewe n'ukuntu ibyumweru bimeze twagombye kuba byibuza tugiye tugira utubiri nka dutatu mu kwezi tukabanza tukabukorera mu mihanda kuko tumaze hano tumaze kwiga bihagije aserena barantera amabuye gira ngo niyo practical side y'inyigisho nizo tuvuye kwiga haleluya amen murabo neza Hallelujah. Amen. Amen. Babiri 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 ntazagira ugenda rumwe wenyine. Babiri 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 kandi nitugiye nago girango twakoreza abantu ngo baje kwigisha nkuko mama ya Sipia twigishije oya nanubwo baje kwigisha inyigisho ikomeye cyane nk'iyo Dr. Nagaju yatwigishije oya nuko uja kwereka abantu urukundo rw'umwami rwasabye mu mitima yawe. Let's take it very simple. Amen. Hallelujah. Amen. Simbyo nyakuba William, nyakuba president, nyakuba committee y'abanaziri kubufatanye n'itorero rya Nazareni n'inshuti zacu twese abarimo hano n'abadukurikiye udutatu ku rugero dutatu hanze kuri tere tubiri mu rusengero gutyazanya. Naba undi tugiye tubona tukamuyobora. Je crois que dushobora kuba dukoza akazi keza cyane ku bw'ubwami bw'Imana kandi Imana ikadusha. Na ubundi nanavuze n'ikintu gikomeye cyane mu mabare mvuze amagambo menshi kandi bampamagariye gusenga ariko numvaga ntari busenge iyo story ntayibashaje. Niyo mukanya Satani hano ku rusengero. Nano tunaniwe no kujya kuzana baririya ahubwo abantu barimo baraza no kuhapfira. Sibyo? Ari n'abahapfira ku wa kabiri mu materaniro abandi bateranyemo hano ugasanga abandi bafunze inguni. Cyangwa abandi hashobora no guhinduka point ya ni nka RV point and bari buhurire indi migambi iza gukurikiraho nyuma y'amateraniro ikabona kunoswa nabyo birari haleluya none mureke dusenge dusaba Imana kugira ngo duhe imbaraga niturangiza kugira ngo koko ariko mugiye mutunagereza icyo kintu sibyo iyo nyigo muyikore nanjye icyo gihe nago nzambara ikote nzambara urukweto rwa field nishaka na deshire nzayishiramo nta kibazo uri kunyumva neza deshire niba tageta ari ukugira ngo ngere mu bafite deshire haleluya munyumve neza niba tageta ari ukugira ngo je munyohereze mu ruhande rw'abarimo deshire nzambara deshire nisanishe nabo tugize gute tugiye abari group sibley yacu kugira ngo tubagereho niko kazi dufite nk'itorero kazi dufite nk'abantu tumaze igihe turimo kwiga amen
niturangiza tubiri tundi tubiri twanyuma mu kwezi cyangwa kamwe kuri tere akandi muhano kandi kuri tere akandi muhano icyo gihe nidushaka tuzajya turangiza umwaka ibihembwe bitatu basi tuzanye n'abantu babiri tuzaba tuzanye abana b'umwami babiri haleluya haleluya sibyo bene data dikwibye tuzaba tuzanye abana b'umwami babiri umwami akeneye ko tugomba kugarukana rinkesa none munyemereye dufatanye dusenga ibyo sengesho kugira ngo koko izi mbaraga twahawe ni mission dufite yo kujya gushaka abantu ni gihe cyacu rero cyo kugira ngo tugende twego turimo turakina umukino wa defensive ni defensive kude kwihagararaho ahubwo nani ikintu kinatangaje nuko tunihagararaho na satana akaza kujobora n'abari bari muri twebwe genda bajobora makagenda kagenda bajobora ariko mureke twatake tugabe ibitero mu bwami bw'iyo hanze abariyo nabo turebe uko tubazana mu mucyo wa Kristo uko twagize amahirwe dusogongera yuko umwamagira neza ukuntu tumwegera rero bigoma no kuzana imbaraga kugira ngo ibyo dukora bishobore kuzana impact mu bwami bwe Uwiteka mana yacu mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye ku magambo akomeye ijambo ryawe twumvise mwigisha wa mbere yatugejejeho uburyo ki uri data kandi ryo sana ryo ridushira mu nshingano turagushimiye kubwo umwigisha wa kabiri utubwiye nanone iyi nshingano yo gutuma tugomba kugenda kugira ngo tuje kuvuga amakuru y'ubwami bwawe tuyabwira abantu kugira ngo tuje mu mahanga yose ariko duhereye aho turi Yerusalemu Yudaya Samaria no kugera ku mpera z'isi izi ni nshingano zacu zitureba ariko inshuro nyinshi twirengagiza inshuro nyinshi tutaha umwanya inshuro nyinshi tudatekerereza inshuro nyinshi tudasengera inshuro nyinshi tudawa umwanya turasenze muri uyu mugoroba mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti mwami n'umucunguzi wacu kugira ngo imbaraga zawe zidushoboze guhaguruka tuje mu bwami abababaye tubabwire amakuru y'umwami Yesu abari mu mwijima bagoswe n'umwijima w'icuraburindi tujyane urumuri rwaka abafite kwiheba mu mitima tubabwire inkuru yuko hari umwami utanga amahoro yuko hari umwami ubohora yuko hari umwami ukiza hari umwami watubohoye hari umwami wadukijije hari umwami watuvushirije umucyo mwami Imana yacu turasenze muri uyu mugoroba ngo twongere twambikwe izi mbaraga twongere duhagarare muri ubu butware twongere tugendere muri ubu butware twongere dushobozwe nawe twongere dutinyuke twongere duhagarare ku manywa n'ijoro tugende mu mihanda yose tugende muri quartier iyi mihanda turiho mana yacu duhe imbaraga zo gukoraho umurimo wo kwamamaza ubutumwa bwiza tubwire abantu ibya Yesu tuvuge ibya Yesu tubwire abantu ibya Yesu senge iri teraniro ryose mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo tubishobozwe nawe nitwabishobora ntabwo twabyibashisha ariko Yesu tuyobowe nawe dushigikiwe nawe ni wowe ngwe yacu idushigikira wadushigikira tukavoma iyo dushigikiye tubasha gukora uyu murimo tubasha gusoza ubu butumwa Uwiteka mana yacu dushoboze mu izina rya Yesu duhe gutinyuka imbaraga zacu zose ubumenyi bwacu bwose haleluya reka bize mu murimo w'ubwami bwawe reka dukore uyu murimo w'ubwami bwawe mana reka tube intumwa nziza zisoza ubutumwa bwawe wadutumye haleluya minsi irahita vuba ukwita niko benshi barimo bapfa batamenya umukiza barimo bapfa bishwe n'agahinda barimo bapfa bishwe no kwiheba ariko kandi hari umwami isoko y'ibyiringiro turamufite mu mitima yacu dufite amakuru mazima yo kuvuga dufite amakuru yo kubwira abandi dufite inkuru yo kuvuga dufite ibyo twabwira abanyamibabaro bakishima dufite ibyo twabwira abihebye bakabohoka dufite ibyo twabwira abaheranywe bakava mu bubata dufite ibyo twabwira abapfuye bakazuka mu izina rya Yesu Kristo.